kuko aba ari na ngombwa ko dufata ubwonko bwacu tugatekereza kabiri kugira ngo tumenye ese isi iri kuva he iri kugana he, ese iki gihe ko gisa gutya icy'ejo kizaba gisa, igihe cy'ejo kizaba gisa gute, ese kuri njyewe ni iki nakora, ese ni wo mwanya wo kwishimira ibi bintu cyangwa hari ibyo kwishimira n'ibitari byo kwishimira. Inshuti bavandimwe ba Kabagema TV, uyu munsi tugiye kuganira ku bintu bitandukanye birimo ibigendanye n'intambara ziri kuba hano muri ino si, muri iki kinyejana turimo cya 21 cyangwa se duhereye ku mwaka w'ibihumbi 2020. Mu minsi ishize mwabonye ko muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu gihugu cyacu turi no gusabira cyane kugira ngo ibintu biri kuhabera bibashe kuba byagenda neza se, cyangwa iby'intambara zimaze igihe kinini bibe byajya ku ruhande bikarangira. Impamvu tugarutse kuri iyi ntambara iri kubera hariya ni uko burya ngo ijya kurisha ihera ku rugo. Ni uko mu bisanzwe ari mu rugo igihugu cyacu cya Kongo gikeneye umutekano, kuko kiri kumara ibihe byinshi cyangwa se imyaka myinshi kitabona umutekano. Ariko hari ibintu tugiye kugarukaho bigendanye n'intambara ziri kubera muri ino si, ariyo mpamvu nagarutse kuri ino sije uyu munsi, ndi kuvuga ku bigendanye na ziriya ntambara ziri kubera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko tubihuza n'ino si tugezemo muri iyi minsi. Mbese iki ni cyo gihe cyo kwishimira intsinzi, cyangwa ni cyo gihe cyo kwishimira ko abari mu mirwano batsinze yaba ku mpande zombi? Ese ni cyo gihe cyo kwishimira intsinzi? Impamvu mu bigaragara ku bantu ku mpunzi ziva muri ku bantu bava muri Kongo cyangwa se bagiye bahungira hirya no hino muri ibi bihugu, barangije hafi imyaka 30 bari mu buhunzi, ariko niyo ugiye kubireba ubona ko nta yindi solution ihari, n'ubundi ubuhunzi buri kwiyongera. Kabone nubwo intambara ziba ziza zikemura ibibazo bimwe, cyangwa ziteganya ko intambara bamwe mu barwana ko bavana abamaze igihe kinini mu buhunzi, ariko n'abandi nabo bakaba batangiye izindi nzira tena cyangwa urundi rugendo rw'ubuhunzi. Wajya kubireba rero ugasanga n'ubundi amahoro arambye kuri bose n'ubundi ntayahari, ahubwo ni bya bibazo bigenda bikurikirana. So uyu munsi rero tugiye kubagezaho intambara 9 ziri kuba cyangwa se n'izizaba mu minsi iri imbere, duhereye mu mwaka w'ibihumbi 2020. Ubona ko kuva mu mwaka w'ibihumbi 2020 ko ari cyo gihe buri wese isi abona ko nta muntu ukomeye mu isi, twese dusa nkaho turinganiye, bitewe n'uru rutonde rw'izi ntambara ngiye kubagezaho. Tugiye kuva ku ntambara ya mbere, cyangwa se icyorezo cyaje kigashira isi hasi, aricyo COVID-19, cyatangiye mu kwezi kwa 12 itariki ya mbere. Ubwo COVID-19 yazaga mu isi, yatumye isi yose ijya muri lockdown, ndetse biza kugaragara ko abantu hafi ya bose ku isi bagiye bagerwaho n'inkingo, dore ko muri iyi minsi hari n'abagenda barekarama ko izi nkingo ziri kugenda zibageraho ingaruka. Ikindi twababwira by'umwihariko ni uko igihugu cyacu cya Kongo kiri mu bihugu bitigeze bigerwaho na COVID-19, kuko abenshi batigeze bikingiza nyirizina, kuko ni igihugu gisa nkaho kigoranye kuba inkingo zari kuzagera kuri bose, kereka bagiye bakingirwa mu buryo bwa business cyangwa mu buryo bundi bugiye butandukanye. Intambara ya kabiri rero yahise isa nkaho irangiza COVID-19, ni intambara y'Uburusiya na Ukraine. Intambara y'Uburusiya na Ukraine bitangira byaje ari ibintu nabyo bizana inzara ku isi irahungabana, ku buryo buri wese uwabibonaga ibiciro byose bizamuka ku isi, ndetse n'ibihugu, yaba ibihugu bikize ndetse n'ibikennye, byose byahise byikubita hasi, ibiciro biragenda birazamuka, ndetse ku buryo n'ubu ngubu aho ibiciro byari biri nyuma ya 2019, nubwo hari henshi bitari bimeze neza, ariko ibyo biciro na n'ubu biracyari kuri rwa rwego ruri hejuru, rusa nkaho rudashimishije. So iyo akaba ari intambara ya kabiri isa nkaho yaje ari intambara y'ubukungu, ndetse twababwira ko iyi ntambara yaje ya 2019 y'Uburusiya na Ukraine yatangiye ku itariki
yatangiye mu kwezi kwa kabiri tariki makumyabiri n'enye 2022. So icyo twayivugaho rero kuri iyi ntambara y'Uburusiya na Ukraine ni uko yabaye nk'aho iri guhuza ibihugu, cyangwa se yahise isa nk'aho igabanyijemo isi mo kabiri. Bamwe bajya ku ruhande rwa NATO, abandi basa nk'aho bagiye ku ruhande rwa BRICS. Bigaragare ko isi isa nk'aho yahise yigaragaza ko buri wese agomba kureba uruhande ajyamo bitewe n'inyungu cyangwa se n'umubano agiye agirana afitanye n'izo sosiyete, cyangwa se n'izo alliance, cyangwa ko kwihuza kw'ibihugu bigizemo ibice bibiri. So muri uko kuba rero harajemo ibyo bice bibiri, twabibutsa ko iyi ntambara itangira, twababwira ko dusomye muri Bibiliya se, cyangwa tugiye muri Bibiliya, aho muri Ezekiyeli 38 bavugamo ibya Gogi na Magogi. Ibya Gogi rero usanga ari za ntambara ziri kurwana, mbese nk'aho ari ikibi n'icyiza gishaka, biri kurwana mu buryo bw'umwuka butagaragara, ariko amaherezo bizaza kwigaragaza. Iyo akaba ari intambara ya kabiri nayo iri kwigaragaza muri iyi minsi. So indi ntambara yahise ikurikiraho yatangiye ku itariki yatangiye le 7 Octobre 2023, ni intambara ya Israel ndetse na Hamasi. Israel ndetse na Hamasi akaba ari intambara nayo isa nkaho yafashe umwanya munini wo guhungabanya uburasirazuba bw'isi, ndetse abantu benshi batari bazi na Israel, nk'abantu benshi bagiye bavukira mu byaro, cyangwa se bagiye baba mu byaro. Hari abantu batari bazi ngo Israel yenda byagenda kuriya, habaye ubwicanyi bumeze kuriya. So abantu benshi bagiye batungurwa rero n'ibyo bintu, ndetse kugeza n'uyu mwanya hagati y'intambara ya Israel na Hamasi n'ubu ngubu ruracyageretse. Bikaba bigaragara ko ari intambara ziri kugenda zakuranwa, dore ko niba twavuze ko byahereye muri COVID-19 ikaduteguza ikatwereka ko ku isi hose bishoboka bikagera mu Burusiya. COVID yarangiye, Uburusiya buhita butangiza intambara, irongera mu gihe igeze hagati, Israel nayo ihita ikomeza intambara yayo na Hamasi. Ku ntambara ya gatanu yabaye nk'ikurikiraho, ni intambara y'inyeshyamba zo muri Syria. Inyeshyamba zo muri Syria, dore ko n'ejo bundi zahise zifata ubutegetsi, akaba arizo ziri kuyobora. Rero ikindi ntambara twavuga nk'aho yakurikiyeho, ubwo twari tukiri mu burasirazuba bw'isi, ariko tugarutse mu burengerazuba bw'isi twajya kureba no muri ibi bihugu byitwa ko ari ibihangange, nabyo hari ikintu gisa nk'aho cyabaye nk'aho cyiza, nubwo atari intambara rusa zo kurwana, ariko ni nk'aho cya kibi n'icyiza twababwiye kiri kwigaragaza. Ni inkongi y'umuriro yagaragaye mu minsi ishize hano muri USA, muri leta ya California, mu mujyi wa Los Angeles, bitewe n'uko bigaragaje nk'abantu bagaragaje Imana nk'aho ntakishoboye. So indi ntambara rero ya gatanu yabayeho, muri izi ntambara ziri kugenda ziyakuranwa muri ino si umunsi ku wundi, abantu tugomba kuba nk'aho twafungura amaso tukabireba, kuko ibintu bisa nk'aho biri guhinduka. Indi ntambara yabaye nk'ibaho, urabona ibihugu byo mu burengerazuba bwa Afurika, harimo za Gabon, za Burkina Faso, za Liberia, ni ibihugu byatangiye gusa nk'aho byiyambuye ubu twakwita nk'aho ari ubucakara, cyangwa se bya bihugu byakolonizaga ibihugu bya Afurika, ariko mu buryo bugezweho bitarimo agahato, ari byo igihugu cy'Ubufaransa. Igihugu cy'Ubufaransa rero mu minsi ishize uzi ko nacyo kiri ku gitutu cy'uko kiri kugenda gitakaza ibihugu byo mu burengerazuba bwa Afurika, ndetse hakaba hanabarizwayo n'inyeshyamba zigenda zisa nk'aho zitatuma hari ahantu haboneka umutekano. Ahandi twahita tugaruka rero, iyo nkundura n'ubundi isa nk'aho ari imyivumbagatanyo igenda ikaba igasa nka kao, ku buryo ku isi yose abantu babibona. Ariyo mpamvu tugomba kuba maso, tugafungura amaso, tukareba aho ibihe biri kugenda bigana. Murabona Gen Z
Gen Z ikaba ari generasiyo twakwita nka ngo generasiyo ya nyuma cyangwa generasiyo Z, dore ko ikurikirwa na generation Alpha. Gen Z rero ikaba ari nayo yarabaye nk'aho igakozaho mu burasirazuba bwa Afurika, biganisha mu ihembe rya Afurika muri Kenya. Biza gukurikirwa no kwivumbagatanya kw'ejo bundi byabayeho muri Mozambique, bitewe n'abaturage basa nk'aho bakeneye ukuri mu buyobozi bw'iyi si butakigaragaza ko bukorera abaturage, ahubwo bugaragaza ko busa nk'aho bukorera abandi bantu, cyangwa bwikorera, cyangwa bukorera izindi nyungu zitari iza rubanda. Intambara rero yindi ya gatandatu yaje nk'aho ari intambara yaje iri gusimburwa, iri kuvugwa ahantu hose mu bitangazamakuru. Impamvu turi kugaruka kuri ibi bintu, izi ntambara cyangwa se uburyo busa nk'aho ari intambara, ari ikintu cyiza kigahita kivugwa ku isi yose, yaba ari mu burasirazuba bw'isi, mu majyaruguru y'isi, burengerazuba bw'isi, hose ugasanga nta hantu iyo ntambara iri kuvugwa, n'abatari bazi muri ako gace ugasanga izo ntambara bari kuzivuga. Iyo ntambara gatandatu rero tugezeho ni intambara iri hagati ya M23 na DRC. Niyo mpamvu navuze mbese nicyo gihe, ese iyi ntambara nicyo kuba Goma yarafashwe nicyo gihe cyo kwishima, cyangwa ni igihe cyo gukangura ubwonko tukareba ubundi buryo bwo kureba ko isi iri kugana ahantu habi cyane. So iyi ntambara rero ikaba irimo iravugwa ahantu henshi ku isi mu buryo bugiye bukomeye, nk'uko nabibasomeye ko nabibabwiye ko muri Ezekiel, Gog na Magog arizo zirimo zisa nk'aho aricyo gihe tugezemo cyo kwigaragaza. Iyi ntambara nayo iyo ugiye kubibona uhita ubona ko ari intambara y'ubukungu, ku buryo ibihugu hafi ya byose biri kugenda byigaragaza uruhande bigomba kuba birimo, aho usanga yaba n'ibihugu ubona na ONU isa nk'aho yahungabanye batari gusinzira, bihita bikwereka ko intambara yo muri M23 cyangwa se intambara yo muri Congo nayo ari intambara yo gutuma abantu dukanguka mu buryo bw'umwuka, cyangwa mu buryo bwo kumenya ese isi iri kugana hehe. Ese ni intambara koko yo kurengera bamwe. Burya yari intambara yije, cyangwa se cyangwa ibibazo iyo bihari wari ukuza gukemura ibibazo muri rusange, atari ugukemura ibibazo bimwe ibindi bigasigara biri gupfa. So urabona ko intambara nayo isa nk'aho yabaye intambara igendanye n'ubukungu, ku buryo bose bashaka kwigaragaza, yaba nk'uko nababwiye ngo isi iri kwigabanyamo kabiri, yamaze kwigabanyamo kabiri, harimo uruhande ruri kugana kuri BRICS n'urundi ruhande rukagana kuri OTAN. So intambara rero bihita bitwereka ko indi ntambara izakurikiraho mu bihe biri buze ni intambara y'ubukungu, cyangwa se kugusha ubukungu hasi, aribwo crise mondiale. Ndetse mu bigaragara abatabibona nuko isi igiye kuganaho, mbere y'uko crise mondiale, ibintu byo gusenga se cyangwa by'insengero bibanza bigakubitwa hasi, ubukungu bukajya hasi, hakazaho crise mondiale. Ndetse tugomba kuba maso, kuko ushobora no kubona n'ubukungu cyangwa se n'ifaranga rimwe ari nacyo gihe rigomba kuzira mu minsi iri buze. Indi ntambara ya munani rero twababwira ni uko nyuma y'uko mu bigaragara, nyuma y'uko n'isesengura turimo dukora, nyuma y'uko iyi ntambara ya crise mondiale se cyangwa se ifaranga rimwe ryaje, ibintu byose byabaye muri ecumenisme, ni uko hagomba guhita higaragaza antikristo. Antikristo rero we azaza avuga amahoro, azateza imyivumbagatanyo. Iyo myivumbagatano mbere y'uko yigaragaza, ari nabyo bishobora kuzabyara Harmagedon. Urumva ko dufashe za ntambara ziri kubera muri Israel na Hamas, Uburusiya na Ukraine, ugashiramo intambara iri kubera muri Congo, ishobora nayo kuba yakwaguka ikaba intambara ya Afurika, kuko niba intambara yarakwiye muri ibyo bihugu nababwiye, Afurika nayo igomba kuba tombe, ikasa nk'aho igiye hasi kugira ngo nayo yinjire muri iyo ntambara, ku buryo ushobora gusanga antikristo nawe mbere y'uko aza
abanza arimo yigaragaza muri ubu buryo, ariko akazashyira ibintu byose hasi, ndetse antikristo akaza akigaragaza, aho muri Bibiliya havuga ngo nimwumva ngo ari hano ngo ntimuzajyeyo, kuko azaba aririmba amahoro ariko atari amahoro atujyana mu ijuru. So rero dore intambara tugomba kuzishimira kuruta izi zose nagiye mbabwira, cyangwa se intsinzi nziza tugomba kuzishimira ni uko nyuma y'izi ngizi, nyuma y'ibi ngibi, uko ibihe bigenda byigaragaza, ni uko intambara ya 9 izaheruka. Izi ntambara ni intambara ya Yesu Kristo agarutse aje gutsinda iki kibi cyose. Kuko impamvu nagarutse kuri ibi bintu, urabona niba umuntu ngewe nkaba nari maze yenda imyaka igera muri 20 mu buhunzi, ni ikintu kibabaje kuba wakumva ko hari n'abandi wakumva ngo batangiye inzira y'ubuhunzi, cyangwa se nabo batangiye kumva akababaro k'ubuhunzi, kuko atari ibintu wakwifuriza abandi. So rero nshuti zanjye, ni Kabagema TV, tugenda tubagezaho ibintu byinshi bitwubaka cyangwa bitwungura ubwenge. Ni nayo ntego yacu, kuko tuba dushaka ko ntabwo ari ngombwa ko tujya kuvuga ku bintu bidusetsa, twakabaye dukora n'izo nkuru, cyangwa se tujya kureba ibintu yenda byinshi bitandukanye, ariko si ngombwa ko tujya twirengagiza n'ibintu ngo dushire byatugirira akamaro, kuko aba ari na ngombwa ko dufata ubwonko bwacu tugatekereza kabiri kugira ngo tumenye ese isi iri kuva he, iri kugana he, ese iki gihe ko gisa gutya igihe cy'ejo kizaba gisa gute, ese kuri ngewe n'iki nakora, ese niwo mwanya wo kwishimira ibi bintu, cyangwa hari ibyo kwishimira n'ibitari byo kwishimira. So murakoze cyane rero, ni Kabagema TV, ndabakunda. Nkunze nshimire n'abantu bakoze subscribe, n'abakoze share, ndetse n'abakoze comment. Murakoze cyane. Ciao ciao, Imana ibarinde.